Aba baturage bo mu karere ka Gisagara mu murenge wa Ndora bavuga ko muri uyu murenge ubufasha bugenerwa batishoboye batamenye ibigenderwaho mu kubutanga, dore ko ngo baheruka bandikwa mu bazabuhabwa. Urutonde rw'abemejwe mu kubuhabwa rugasohoka bishoboye, ibyo bavuga ko bafata nk'ikimenyane. Bamara aho kwandika bakaguhamagara nk'uno munsi nk'ejo wasubirayo ngo ntabwo urimo. Mfite imyaka 72. Bazwi inshuruzi ebyiri kubera uburwayi ndwaye diyabete n'umuvuduko n'igifu, byose ndabirwaye na sima. Ikimenyane kibamo n'ese kitabayemo ubungana gutya abandi batagiye bafata amafaranga mu busaza rwose bajyamo ubona banafite ukuntu bameze ariko bakabashyiramo. N'ese kubona yenda hari abantu badashaje nk'uko ngana uku nguku, ariko ukabona we niba wanditswe ngo ntiwagiyemo bakaba bagukuyemo hakajyamo abandi, ubwo se haba hatarimo ikimenyana gute benshi ntibadushyiramo. Mbega ko nshaje mfite n'imyaka myinshi 82, iyo ndabivuga baratwandika ntacyo batumariye. Ntibadushyizemo abo bazi bashaka nyine bakabashyiramo. Ndibaruza mwifasha bere abandi bagasohoka jye sisohoka. Niba ruje inshuro zirenga enye bajya kwireba ku mariste twebwe ntitwibonemo. Ni ikimenyane bavuga ko biterwa na mashine ngo ziba zabikoze ngo nabo ngo ntagariwe ubufasha. Mbona jyewe ari nko kurebera ku butoni rwose, jyewe nabivugisha ukuri. Abaturage basaba ko byakosorwa ubufasha bukajya buhabwa ababukwiye. Kubera akabikoze nk'ubu nkanjye w'umusaza cyangwa umukecuru bashobora kuba bavuga bati abantu bafite imyaka iyi n'iyi turashaka kubafasha ngo babeho tubateze imbere nabo bageze ku gihe bazaba bariho bazasaze neza. Mbese none rero ndasaba ko mwadukorera ubuvugizi ubwo abandi baba basohotse natwe tukibona muri ayo mahirwe. Ku bivugwa n'abo baturage, meya w'akarere ka Gisagara Rutaburingoga Jerome avuga ko badafashwe bari ku rutonde ari uko bataragerwaho. Kuvuga ngo hari abaturage babafashwa bakabona abandi babarusha, mu by'ukuri ibyo ngibyo ntago tubishyigikiye. Ikindi ni uko kubera ko ukennye si ujonjora abandi bakennye, niba batabana yaba arabamenya ate? Kumva ibyo ushyirwa ku rutonde, ntabwo abashyizwe ku rutonde bose bahita bafatwa ako kanya. Bigendana n'ubushobozi uko buza, bigendana n'igihe, hari n'ibishobora gufata umwaka. Abaturage bo mu karere ka Gisagara bavuga ko ubusanzwe urutonde rw'abatishoboye rukorerwa mu midugudu, ariko nyuma bakabona abahabwa ubufasha batandukanye n'abo bemeje, rimwe na rimwe abasohotseho bakaba banafite ubushobozi ugereranyije n'abagombaga kubuhabwa, ibyo basaba ko byakosorwa bukajya buhabwa ababikwiye. Prince Theogene Nzabihimana, Radio TV 10, Igisagara mu ntara y'Amajyepfo.